Muraho neza nanone ikaze kuri YouTube channel yacu. Uyu munsi tugiye kuganira hamwe ku bibyimba byo muri nyababyeyi cyangwa se ibibyimba bifatanya ababyeyi bita miyome. Tugiye kurebera hamwe se ni bande bafite ibyago byo gufatwa n'ibi bibyimba bya miyome, ese bishobora gutera ubugumba, ese bivuga bite, ese ni izihe ngaruka zindi bishobora gutera. Nibyo rero tugiye kuganira hamwe muri aka kanya muri ino video. Muri kumwe rero na Dr Gasangwa Patrick, nkomeza kubakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo mukomeze mujye mukora cyangwa se mubona video zitandukanye ku gihe, ariko nkomeza no kubakangurira kwandikira muri comment hari icyo mwifuza ko tuganiraho kuba twabaganiriza. Miyome iterine cyangwa se ibibyimba byo muri nyababyeyi akenshi ni indwara y'ibibyimba bifata mu mura ikunda kwibasira abakobwa n'abagore birumvikana. Ubu bwoko bw'ibibyimba iyo budafatiranwe bishobora guteza ibibazo bikomeye ku mugore cyangwa se ku mukobwa ubirwaye, harimo no kuba yaba ingumba. Gusa none icyo mugomba kumenya kuri ibi bibyimba, ni ibibyimba birumvikana ariko ntabwo biba biri kanseri. Ni ibibyimba biza bikaba bigenda bikagaruka, ushaka kubibaga bikongera bikagaruka, ariko bitandukanye na kanseri. Icyo mwamenya, ntabwo bikwira mu zindi nyama zo mu nda ngo usange wenda byavuye kuri nyababyeyi byageze ku mwijima, icyo gihe byagezeho yaba byabaye kanseri. Rero bino bibyimba byo mu nda bifata abagore bigira amoko menshi anyuranye. Muri ino video rero tugiye kurebera, turaza kubafasha kugenda muyamenya. Ibibyimba rero byitwa akenshi barabyita fibrome iteri cyangwa se iterine fibroids mu cyongereza, ariko akenshi twa muganga dukunze kubyita miyome cyangwa se miyoma. Akenshi iyo bikurira mu nyama za nyababyeyi cyangwa se mu mitsi y'umura. Ibibyimba rero bifata ku turemangingo cyangwa se serire tutakigabanyamo uko bikwiriye cyangwa se cell division nk'uko mubivuga ngo ni serire kisone divise pre-correctum, nuvuga ngo ntabwo biba bikigabanya neza cyangwa se uko bikwiye, rero bigatuma no dukura ku muvuduko wo hejuru. Rero imikurire y'ibi bibyimba ituruka ku mikorere y'imirirantanga arizo za overe, ari niyo mpamvu ku bana bakiri bato ndetse no ku bagore bacuze nta bibyimba bishya bishobora kwirema. Mu mura rero hashobora kubamo ikibyimba kimwe cyangwa se byinshi. Akenshi abahanga bagenda bavuga ko ibi bibyimba iyo byakuze cyane bishobora gutuma umubyimba wa nyababyeyi iba nini cyane, nk'uko bigenda ku mugore utwite inda y'amezi wenda nk'atandatu cyangwa se 7, ukaba wagira ngo aratwite. Ubushakashatsi rero bwerekanye ko umugore umwe ku bagore 10 agendana ibibyimba muri nyababyeyi bino bya miyome. Nyine umugore umwe niba dufite abagore 10, umwe aba bifite uko byagenda kose. Ariko none ngo impamvu itera bino bibyimba ntabwo izwi neza. Hari zimwe rero mu mpamvu zitangwa n'abahanga zaba zitera ibi bibyimba. Muri zo harimo imihindagurikire y'imisemburo y'umugore, cyane cyane ubwiyongere bw'umusemburo wa estrogene. Akenshi hari n'abavuga ko bishobora kuba bihererekanwa mu miryango ndetse n'izindi mpamvu zinyuranye. Ubushakashatsi rero bwagiye bukora nk'ubwakozwe muri 2013 n'icyo bigo bita Kanta Health, hagamije kureba ingaruka ibi bibyimba bigira ku bagore. Ibyavuye muri ubu bushakashatsi byasohotse mu binyamakuru bitandukanye by'ubuzima, ubwo niyo bita Health Journal. Bigira biti byerekanye ko undi umugore umwe mu bagore 10 aba afite no miyome muri nyababyeyi. Ubushakashatsi rero bwagaragaje ko nibura umugore umwe, nyine birumvikana ku bagore 10 aba arwaye ibi bibyimba, kandi ngo bikunda kwibasira abagore n'abakobwa b'abirabura. Hari bakorewe ku bushakashatsi ku bantu 2,298 bakorewe ubushakashatsi, 220 nibo basanganwe ibibyimba bya miyome. Ubushakashatsi kandi bwagaragaje ko abagore barwaye ibi bibyimba batajya bivuza uko bikwiriye.
aho 38% ngo nibo bivuze uko bikwiye. Umva ko rero ari ikibazo, bivuze ko abenshi batikurikiranisha. Akenshi ngo 1/5 cy'abagore bari hejuru y'imyaka 35 baba bafite bino bibyimba. Umvikana ko ni ibibyimba bikunze kubaho cyane, niyo mpamvu ko ari ngombwa cyangwa se ari byiza ko mwakabaye mubigiraho ubumenyi. Ibibyimba rero bibamo amoko ane bitewe n'aho byafashe. Hari ibifata hagati mu nyama igize umura, ibyo bita intaramiro. Hari ibifata mu mura mu mutsi ya endometre sumike. Hari n'ibiba biri mu nyama y'umura ariko binawufasheho susere, ndetse n'ibiba bifite umuzi ufashe ku mura fibrome pedicule. Hariho wakwaza se ninde ushobora kurwara ibi bibyimba. Mu bushakashatsi bunyuranye ndetse n'imbuga zitandukanye zivuga ku buzima, ntibahuza wenda imyaka umugore ashobora kurwariraho bino bibyimba, ariko akenshi bavuga ko bikunda gufata abakobwa batigeze babyara bafite imyaka 30 kuzamura. Gusa ibi ntibisobanuye ko abagore babyaye nabo bashobora kubigira, nabo birumvikana. Nk'ubushakashatsi bwakozwe muri 1995 mu Burusiya bwagaragaje ko uburwayi bw'ibi bibyimba bushobora guherekanwa mu miryango, aribyo twakwita facteur héréditaire. Ibibyimba rero bya myome ntibishobora gufata umukobwa ukiri mu bwangavu, ariko nanone bishobora gufata umukobwa wenda uri mu gihe cy'imyaka 20, ariko kubera ko biba bitaraba binini akabikurana akazabimenya ari uko ibimenyetso byatangiye kwigaragaza. Birumvikana nyine ageze ya myaka 30 twavuze. Rero ko abakobwa bakunda kugeza imyaka 40 cyangwa 45 batarashaka, ngo ibyago byo kubirwara biba biri hejuru cyane, kuko umusemburo wa estrogene uba wariyongereye cyane. Umuntu nanone yakwibaza ati se nibe ibimenyetso bigaragara ku muntu urwaye bino bibyimba bya myome? Icya mbere hari ukuba byatera ububabare mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Bishobora no gutera ihindagurika ry'imihango cyangwa se kuyibura burundu. Bishobora no kugira ububabare bukabije mu gihe cy'imihango, ndetse no kuva amaraso menshi kandi igihe kirekire. Hari kandi no guhora ubirwaye, umuntu ubirwaye akuramo inda bya hato na hato, cyangwa se zikazavuka igihe kitaragera. Ikindi hari ukuremererwa no kugira uburibwe mu kiziba cy'inda. Ikimenyetso kenshi kigendana no kwiyongera k'ubunini bw'inda ibyara, ku buryo umuntu yakwibeshya ko ari ukwiyongera kw'ibiro cyangwa se kuba yaba atwite. Ikindi hari uguhora ubirwaye, umuntu ubirwaye akunda gushaka kunyara inshuro nyinshi, ndetse ni inshuro nyinshi birumvikana. Hari none umuntu akwibaza se ibi bibyimba bya myome biravurwa bigakira? Ese bivuga gute? Ariho kugeza ubu nta miti ihari ishobora guhabwa umuntu urwaye bino bibyimba ngo bikire burundu, ariko hari imiti ishobora gutuma bigabanya umubyimba. Nk'igihe basanze umugore utwita bifite bino bibyimba, akenshi kwa muganga ahabwa imiti ituma bigabanya umubyimba, cyangwa se ituma umura ubasha kugira ubwisanzure. Nino bikaba byaza bagwa amaze kubyara. Kubibaga rero ahanini niwo muti cyangwa se nibwo buryo bushobora gukoreshwa mu kubivura. Bivuga ngo bino bibyimba umubyeyi babisanzemo cyangwa se umudamu babisanzemo akenshi biba bigomba kubagwa. Aha umuntu ahita yibaza ati ese niwo muti ushoboka? Ese umugore cyangwa se umukobwa wigeze gutwara ibibyimba ashobora kubyara nta kibazo? Rero igisubizo kuri kino kibazo, iyo bino bibyimba umugore yabigize ashobora kubyara birashoboka, ariko none biterwa n'uko byavuye.
iyo byangije umura cyane cyangwa se imiyoborantanga biragoye ko uwabirwaye yabasha kubyara. Gusa nanone iyo bibazwa hakiri kare kandi bikabagwa neza, umugore ashobora gutwita kandi akabyara nk'abandi bose. Numva ko rero ari ingenzi ko bino bibyimba bikurikiranwa bikaba byabagwa hakiri kare kugira ngo umuntu bibe bitamutera izindi ngaruka. Rero inama twasoza ino video tubabwira abagore n'abakobwa, icyo tubakangurira ni ukwisuzumisha bino bibyimba nibura nk'inshuro imwe mu mwaka, kuko hari igihe umukobwa cyangwa se umugore abirwara ariko ntabimenye, akazabimenya byaramaze kuba binini cyane, ari nako ingaruka mbi byamugiraho ziyongera. Rero mwumvikana ko ari ingenzi ko umubyeyi akaba yisuzumisha, kuko twabonye ko umubyeyi umwe cyangwa se umugore umwe mu bagore 10 aba afite bino bibyimba. Ni byiza rero ko umuntu yakwisuzumisha neza nka rimwe mu mwaka, mu gihe ageze mu myaka yo kubirwara, bakaba bamurebera ko bitarimo, byaba birimo bakaba yatangira guhabwa ubuvuzi hakiri kare kugira ngo twirinde za ngaruka bishobora gutera, cyane ko twabonye ko iyo bivuwe neza bikabagwa hakiri kare nta ngaruka bishobora kugira ku babirwaye. Gusa none icyo tumenya ni uko ubu bibazwe hari igihe biba bishobora kongera kuba byagaruka, ku buryo akenshi hari igihe umuntu ubigize yarageze mu gihe cyo atagikeneye kongera kubyara, hari igihe hafatwa umwanzuro ko nyababyeyi ikurwamo kugira ngo birinde ko bizakomeza kujya biza agahora abagwa. Murakoze rero cyane, mwari kumwe na Dr Gasangwa Patrick, nkomeza kubakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo mukomeze kuzajya mubona video zitandukanye tuzakomeza kujya dushyiraho ku gihe. Murakoze rero cyane, bye bye, ciao ciao.